Mu gihe yari yicaye ategereje kureba ese niki bamuzaniye nk'ikintu bamutunguje ku isabukuru ye y'amavuko, yafashe agakarito ka mbere arajegajeza. Agiye kumva yumva harimo akantu kanyeganyega ari gatoya cyane mu byumvikana, nuko aragapfundura. Agiye kureba asanga ni urufunguzo rw'imodoka. Imodoka yari mu bwoko bwa Honda, ariko mu by'ukuri ikaba yari mu bwoko bwo mu myaka ishize. Hari hashize nk'imyaka 5 ubwo bwoko bw'imodoka bwari bukozwe. Nuko birangije abaza umubyeyi we ati: "Nibyo koko umpaye imodoka?" Umubyeyi we ati: "Yego." Papa aramubwira ati: "None ntabwo wishimiye imodoka ko ariyo nahisemo kugira ngo nguhereze kuri uyu munsi mukuru w'amavuko?" Mama aravuga ati: "Nyamara ni na nziza cyane." Umwana w'umukobwa ararakara ati: "Ntabwo nari nshaka Honda." Umubyeyi we ati: "Wari ushaka iyihe?" Ati: "Nari nshaka nka BMW ufite ya 2015, none umpaye Honda mu by'ukuri yo mu myaka 5 ishize. Ntabwo ni ukuri mbyishimiye." Umwana akubita hasi agakarito ararakara. Umwana muri ubwo burakari bwose, mama aramubwira ati: "Ariko mu by'ukuri urebye, nubwo urimo kuvuga ngo urashaka BMW nk'iya papa wawe, ariko Honda twasanze ari nziza. Dore wibuke neza yuko abana benshi bajya ku ishuri bateze bisi, ariko wowe duhisemo kugushakira imodoka kugira ngo ujye ugenda witwaye. So, urumva atari agashya koko? Abandi bana bazavuga ko tugukunda n'ubundi, ko nta n'icyo tutagukoreye muri ibi bihe kugira ngo wishime cyane. Noneho ongeraho kugenda witwaye, abandi bagenda mu mabisi ya rusange, kandi nabwo ari ukubanza kuyategereza ku muhanda." Umwana ararakara, arabishya cyane, arasakuza, ahita agenda. Mu gihe yari agihagaze ku muryango, wibuke ko yayakubise agakarito hasi yahagurutse. Ibyo byose mama we yabimubwiraga. Umwana afashe umuryango w'inzu arimo gusohoka. Umwana w'umukobwa akimara gutera intambwe zitarenze zingahe, muri metero 100 uvuye mu rugo iwabo, yahuye n'umwana w'umukobwa mugenzi we. Amubona yicaye imbere ari kumwe na papa we, amufashije agakeke gatoya cyane kari mu kigero kingana n'indazi y'100 igura amafaranga 100. Umusaza ari kubwira umwana ati: "Happy birthday," ati: "Kandi ndagukunda cyane." Umwana w'umukobwa aho yari yitegeye hirya yihishe, ari kwitegereza yumva n'amagambo umusaza arimo kubwira umwana we. Umwana we w'umukobwa bari bicaranye yarishimye cyane kubera ibyishimo, yumva n'amagambo ise amubwira. Umwana amarira amushaka ku matama, ararira cyane, ahobera se, aramusomagura cyane, ati: "Papa, mu by'ukuri wankoreye byiza cyane, ndishimye, ndishimye bitavugwa." Arasubira aramusoma, arasubira ahita amuhobera. Mu by'ukuri umwana w'umukobwa wari uvuye mu rugo yanze imodoka ya Honda ngo arashaka BMW 2015, yatunguwe cyane no kubona umwana w'umukobwa ashimishwa cyane n'agakeke kangana n'indazi y'100 y'amafaranga 100. Aratekereza, ariyunamira, akomeza kureba ibyo umwana na se barimo gukora. Ise aramubwira ati: "Hari igihe nzakugurira imodoka, mwana wanjye, byihorere. Hari igihe nzagira ubushobozi nkakugura imodoka, uzanezerwa kurushaho." Umwana aramubwira ati: "Papa, nibyo?" Arasubira aramusoma, aramuhobera, arambwira ati: "Papa, n'ibyo ukoze byose ndanyuzwe pe, kuko ntako utagira ku bushobozi bwawe ufite bukeya." Umwana w'umukobwa yavuye aho ngaho ku nkingi yari yihisheho, aho yari ari kumviriza anareba uwo musaza n'umukobwa ibyo barimo baganira banakora, asubira mu rugo, arambwira ati: "Ndagarutse." Papa we na mama we bati: "Natwe twabonye ko twaje kukubabaza kandi bidakwiye." None tuguhaye urufunguzo rw'iriya modoka nahoze ntwara, iriya BMW yanjye ndayiguhaye." Umwana w'umukobwa aravuga: "Murayimpaye?" Ngwi arayitegereza, ati: "Rero nasanze bitakiri ngombwa." Abandi bati: "Kuki wasanze bitakiri ngombwa ko utwara iyi BMW ya papa wawe?" Umukobwa asubiza mama we ati: "Mu by'ukuri nasanze atari ngombwa, kuko nabonye ko hari na bagenzi banjye badafite icyo bafite kandi bakanyurwa na bike babashe guhabwa kandi bari mu gihe cy'ubukene. None njyewe rero ndayakiriye, kandi mumbabarire kuko nabarakaje. Nubwo mwabonaga ko narakaye, nasanze narakaye mu mafuti. None mumbabarire papa, nawe mama, murambabariye." Ababyeyi bati: "Nta cyatubuza kukubabarira. Noneho iriya modoka ya Honda yitware, noneho uzakomeze kujya witwara ujya ku ishuri." Umwana na se na nyina barasubira barishima. Yego, iyi ni daily episode ica kuri Brave Line TV. Mu by'ukuri bavandimwe, tujye twumvikana, tumenye neza uko ababyeyi bacu bahagaze. Iyo atagukoreshe birthday, mu by'ukuri ntabwo ari uko aba akwanga. Kandi umubyeyi wawe ubona aho ngaho, cyangwa se umubyeyi wawe muri kumwe, mu by'ukuri umubaze birthday yaba yarakoresheje ni zingahe mu buzima bwe bwose. Ariko nta cyatumye adakura, nta cyatumye atakubyara ngo nawe akurere, agukuze. None rero niyo anagize na bike agukorera muri birthday yawe ukabona biciriritse, jya ubyakira, kuko nibyo bihwanye n'ubushobozi afite. Ntabwo wamushyiraho igitutu ngo bimutere kujya gushaka ibihenze, kuko nabyo ni ugushaka gusubiza ubuzima bwo mu rugo inyuma. Hari izindi nshingano. Udakoresheje birthday kubera ubushobozi buke ntibizatuma ubuzima budakomeza. Yego, ndagushimira wowe wakoze subscribe kuri Brave Lion TV. Iyi ni daily episode izajya ica kuri Brave Lion TV. Ndagushimira wowe wakoze subscribe, wowe ukora share, uri uw'agaciro gakomeye. Subscribe yawe nawe ni inkingi ya mwamba ikomeye cyane. Mu by'ukuri tuzatubana kuri YouTube channel. Ndagushimira wowe mbikuye ku mutima. Imana ijye ibongera amaboko. Murakoze cyane.